Ndabasuhuje mwese tugiye kubana muri uyu munsi. Ntimwibagirwe gukora subscribe, mulayikinge, mushyire no comment zanyu, munasharinge. Uyu munsi wongeye kubabwira ku nkuru imwe itangaje nk'ibisanzwe y'umusore washimuse umukunzi we. Umunsi umwe mu gihugu cya Australia habaye inkuru yatunguye abantu benshi cyane. Umusore witwaga Julia yakundanaga n'umukobwa witwa Caroline. Bombi bari abakirisitu, banasengana mu rusengero rumwe, ariko barahanye isezerano ko batazaryamana batari bakora mariage. Bakundanye imyaka myinshi, ariko ntibigeze barenga kuri iryo sezerano bari barihaye. Icyakora uko iminsi yagendaga yicuma, Julio niko yatangiye kugenda kwihangana no kuba gukeya, atangira gusaba Caroline ko bashyingiranwa vuba. Aramwinginga inshuro nyinshi, ariko Caroline we akumva atiteguye, yumva bitari byamujyamo neza. Julio abonye ko atazabona icyo ashaka kuri Caroline mu buryo busanzwe, atangira gutekereza umugambi mubi cyane, atangira gucura umugambi mubi. Julio yaje gutegura umugambi utari mwiza cyane kuri Caroline, aza gupanga ko bakora picnic, abisaba Caroline. Caroline arabyemera, baragenda ahantu kure cyane mu ishyamba, hari ahantu nk'uko bavuga mu cyaro, bavuye mu mujyi bagiye mu cyaro, ariko kugira ugere aho hantu hari ishyamba wacagamo. Bakigera muri iryo shyamba, abona igikoko gisa nkaho cyapfuye kiryamye mu muhanda. Julia aparika imodoka, abwira Caroline reka njye kureba kiriya gikoko. Aragenda arareba, ariko agenda yinjira mu ishyamba. Ageze mu ishyamba ahita ahindura vuba vuba imyenda, yambara masike, ahita aza afata imbunda ayitunga muri Caroline, aramubwira tugende. Ahita amupfuka mu maso, amwambura imyenda ye yose, aramuzirika, ubundi atangira gutwara imodoka, baragenda mu ishyamba. Bagiye nk'amasaha muri iryo shyamba, barigezemo nk'amasaha 6. Bageze aho, Julia araparika, aryamisha Caroline hasi. Urumva yari yamwambuye, yamupfutse ku maso, yanaziritse n'amaboko. Noneho arijijita, asa nkaho arimo gucukura icyobo. Hashize akanya amaze gucukura, ahita abwira Caroline ngo "Caroline, erega badushimuse," ngo ahubwo reka tugerageze turebe ko twacika. Caroline akibyumva nyine yumva yuko n'umugabo we bari kumwe sorry, umusheri we ko bari kumwe, nibwo batangiye kwirukanka ishyamba ryose ngo barimo guhunga abantu babashimuse. Ariko mwibuke ko batari bashimuse, nta muntu wari wabashimuse, ahubwo iyo yose ari imigambi ya Julie. Bakomeje kwirukanka muri iryo shyamba rero, ngo barahunga abantu bashaka kubagirira nabi. Bumva bambaye ubusa, imbeho, inzara. Bigeze aho bajya ahantu nyine baricara munsi y'igiti, imbeho irabica bya hatari. Noneho Julie atangira kubwira Caroline ati kugira ngo turebe uko twakwishyushya, reka twegerane turyame hano nyine, turyamane twegerane kugira ngo twishyushye, kuko urumva iyo uri kumwe n'umuntu uko biri ntabwo biraruta kuba uri wenyine. Iyo uryamanye n'undi muntu upfa gushyuhaho. Nuko Julie yabipanze, abibwira Caroline. Caroline avuga ntabwo byashoboka, akomeza kumukatira, ariko finale abura uko abigenza, aremera, bararyamana. Nyuma buracya, bugeze mu gitondo, bakomeza kwiruka muri rya shyamba. Bageze imbere babona igifuka kibateretse imbere, baragenda barebamo, basangamo imyenda yabo, barambara. Urumva na Julie nawe yari yigize nk'aho bamushimuse nyine, imyenda bayimwatse, nawe barambara. Bamaze kwambara, bageze imbere bakomeza gushakisha ahantu hari inzira nyine, kugira ngo ariko babona nk'umuhanda bagashaka uburyo bataha. Bageze aho ngaho babona ahantu umuhanda baturutsemo, barishima bya hatari. Bakigera ku muhanda babona umuntu w'umuhinzi uri aho ngaho urimo guhinga. Urumva nta matelefoni bari bafite, yari yigize nkaho nyine telefoni bazibatse, yari ko yari yamwatse telefone, nawe yayijugunye nyine, sinzi ahantu yari yazibitse, ashobora kuba yari yazijugunye. Babwira umuhinzi bati waduhamagariye polisi. Bahamagaye polisi, polisi iraje irabatwara, itangira kubabaza ukuntu byagenze. Julie atangira arabeshya, avuga ukuntu baje kabashimuta, ari abantu bari bafite bitwaje intwaro biki nyine, ibintu byinshi. Ariko polisi iyo iperereza yakoze ikabona ntabwo ibintu bari kuvuga bihuye, nibwo bagizemo ikibazo, bafata Julie bamushyira ku ruhande, bamubaza neza, amuhata ibibazo. Julie yabuze uko bigeza kuba kugenda ry'indimi abeshya, aba yemeye icyaha, avuga ko ari umugambi yateguye kuva kera, nta n'abantu babashimuse, ariwe wabikoze. Yari yarabuze uburyo yaryamana na Caroline, kuko Caroline yari yaramukaniye igihe kinini kandi bamaranye imyaka myinshi, yanamubwira gushyingiranwa akabyanga, niyo mpamvu ngo yateguye umugambi. Caroline arababara byatari, ararira, urumva yaramwizeraga cyane cyane, bari bamaranye imyaka myinshi cyane. Arababara, ararira, umuntu narakwizeye, kumbe ibi nibyo. Ibaze gucura umugambi nk'uwo kugira ngo ubone uko waryamana n'umuntu gusa, aribyo ushaka. Ya Caroline arababara cyane. Julie bahita bamukatira imyaka 8 yo gushimuta umuntu. Nuko inkuru y'uyu munsi igenze. Mwakoze kubana nanjye. Ciao ciao, nakagaruka.